distillation. Nous avons une distillation, nous avons une distillation, et puis nous avons une distillation, nous avons une distillation, nous avons une pichinomètre, nous avons une pichinomètre, nous avons une balance électronique. Hano hari inzoga nyeya yasigaye hari sample nyeya yasigaye izi 50 ml izi ngizi nzikoresha kuko ino incubator mu gupima mikrobe yo ifata imisi myinshi shaka kuba yafata igihe kirekire uyu munsi umwe imisi ibiri urumva ntago ino iteka ingatime cyane ubundi nkoresha ano ma incubator byibuze nka deux fois par mois byibuze nka kabiri mu kwezi nibwo nkoresha incubator checking en fait microbe dufite baho bundi narone inzoga igiye gusoka ku isoko nagaru kuvuga ko nayo ntagomba gucekinga uzira bura bwandu bwa microbe niba burimo cyangwa niba butarimo ino microscope niko kamaro kayo ikintu cy'ambere nkora ubizi 50 ml mfite ngiye kuzitegura hanyuma nzishya ndi ndazitegura nzishyire muri microscope hanyuma ndebe ese za microbe zirimo nubwo ngo microscope yo ima réponse iri exactly yuwo mwanya ino incubateri yo ishobora kuba ama réponse ima réponse mu gihe kirekire mu munsi umwe amasaha 28 72 urumva kifata igihe kirekire niyo mpamvu iyi ngiyi nyikoresha byibuze kabiri mu kwezi ariko iyi ngiyo ni exact ihitima réponse exact hanyuma ku buryo inzoga yanjye ndayipima nimara kuyipima menye ngo volume ni iyi ngiyi menye ngo ese bwa bwandu bwa mikrobe burimo mbone nta burimo urugero nindangiza ya nzoga yanjye nze hano nshake pH hanga kuza gushaka pH ndaza komisa narangiza nkareba eske nkaza nkategura mili yanjye anga nkategura sample yanjye namara kwitegura nkaza first ndabanza nkapima temperature nkabanza nkapima ese ubushyuhe bw'inzoga ni kangahe yego hanyuma nkabupima namara kubipima icyo gihe mbona ko ari 26.2 Celsius degrees hanyuma nkaza ino akare yanjye nkahita nyishyira ku izo degrees Celsius namara kuzishyira ku izo degrees Celsius hanyuma nkaza sample yanjye nkaza hanyuma sample yanjye nkaza kintu cy'ambere nkora mba mbere kugira ngo none mite nkoresha ino electrode ndabanza ino ni eau distillée ndaza nkabanza nkafata sample yanjye nkabanza nkashyira ku mande namaje kumenya temperature yayo hanyuma nkaza nkoza ino electrode yahanga kugira ngo itaza kuma some confusions nkaza nkayifata nkayitegura na eau distillée namara kuyikurininga hanyuma narangiza nkamenya kuyihanagura namara kuyihanagura nkaza hanyuma nkabona gutangira nkapima ya sample yanjye icyo gihe sample yanjye nkatangira nkapima icyo gihe uhita uridinga hano